Ku Kiziba hari iwacu. Burahari, burahari. Muri iyo ndege yo ku Kiziba, burya imara abantu. Nibyo mbabwiye. Noneho njyewe nari nicaye hariya haruguru ku gicaniro, maze gutya mbona Sibomana araje. Sibomana wuhe? Sibomana wa Mihana. Muri abo babonaniye na Gatako hariya muri Kivu, i Buvira. Gatako, Sibomana aramubaza ati: "Gatako, iki giterane mwe mukurangiza cyo kugenda hariya kuzagira igikotano mu Minembwe mu kwezi kw'icyenda, Nyiringoma arabizi bicinone?" Undi atoya ataho rero ati: "Simbizi niba atabizi." Ni kuko iwe gituma atavuga, adahumeka. Undi ati ngo Nyiringoma yarahumye, yaricara aho mu nzu, ni twebwe tubaye tuza kugikora n'abakadezi. Undi ati: "Yewe," ati, "kiriya gihugu nubwo Gataka umusenga, twese turabizi, abaturage b'Imurenge, kiriya gihugu ni Nyiringoma wagihawe, nubwo abandi bariho, ariko niwe mutwe wacu. None we gituma atavuga ngo we mwumve ko avuga?" Ati: "Nanjye nzaza kugiterana." Gataka aramwihorera ati: "Yarahumye, nta kivuga, ari aho ngaho mu nzu." Sibomana ati: "Njyewe kiriya giterane kizaza kuba ntageze mu Rwanda." Araza asanga hari hashyitse, garabimbajije. Gatako narasigaye muhamagara, nta kintu numva, ntacyo nzi, ariko numvise abantu bawe bakivuga, ariko ntacyo bamenyesheje kandi ntacyo bimbwiye. Atoya atugende usenge, ngiye kuko imirongo uko Imana igusubiza uzambwira. Sibomana aragenda, nanjye nja mu gicaniro hariya cyari gihari, igicaniro ndacari, bagume mu matorero yabo. None ndagusha ngo bushe Yeremiya ngo niwe wabusoma, wabusoma, hamagara Nkuru Nziza w'umupateri, ni umunyabyinshi. Babukubise amaso bati: "Bugaruzi ndi wabuhishe, ese niba uhishe ibi bikaba, uzosora uvuge ko wari warabibonye aba bantu bagiye gushira?" Ndabasohora, mbusohora ati: "Ndetse uhaguruke ubabwire bange." Ati: "Intumwa za kera ntibabakubitaga, none uratinya?" Ndabutangaje, babutangaje. Nubwo mpagurutse nza kubwira Mishaki Gikondo, nza kubwira uriya mwana wapfuye wa Sezagana, inzu bari baramubyazaga akiza igihe twari twaramanutse mu Karongi mu ndugu. Uzubaze umugore we, ndabumuha, arabusoma. Hanyuma Murenge bagira agasuzuguro da, ngo amare kubusoma ngo urare. Yarahagarariye umushinga hari Igikondo, aturare nijoro tuze kuganira. Yewe wa mwana ntunze, ati kini Inkotanyi nageze ku Kibuye kuhava umuntu, ntinageze niriya hose, ariko saa sine z'ijoro bakanshitse kucyane, taho nza ndara hano mu Rwanda, Imana ntiyabyemera. None ga ngwino uzaze, urabusomye, mureke kiriya giterane, uzaze gusobanurire twicaye mu gicaniro. N'umugore yari ahari. Mucaho ndazamuka kuri Bunyenyeri, buciye nsanga Mishaka ari kumwe n'abandi bagabo babiri. Ndabumuha, arabusoma. Mishaki ngo abusome ati: "Ubuhanuzi bwawe tugize iminsi tububona." Ati: "Iyo wabwanditse ukabuha inomero kandi ukabusinya," ati, "ntaho njyewe nzagenda." Siyo wamaze za fanta zikiri, yagenda yinywera Mishaka kubera kumva. Urundi Manyonga ararubonye, ndetse bitereka aba yarapfuye. Manyonga niwe wari umuhaye, arasoma, yari ari hano wabega baturiye mu nzu. Iyo yanditse ku mugaragaro akanywa barahima. Rubanda uriya nawe yarapfuye, baragiye hano kuri kave hano bageze Kicukiro. Kuri ridi nibo bakoreye inama yo kurangiza, barabimbwira, nandika urwandiko rwo kongera guha Gatako. Nawe Gatako namutumiye amafundisha, aranga, bareka muzehe ngo yarashaje, ngo kera twarapanze, ngo none aravuze ngo tuzogera ku giterane. Ndarwandika, barusomeye ahantu, barusomye Gatako ngo hari umuhara rusunika, ngo arusunike rubanda, ngo urizomubaza w'Abahinda, ararusomye ngo arusome rubanda. Urwandiko rwa Nyiringoma nirwo muhaye musunika, murarwanza? Ati: "Jewe rubanda yambwiye ndi mu Kagogo, ndi umunyeshuri muri konteri, atavuye kuvuga ubutumwa mu Rubuga no mu Gatanga." Ati yageze yinjira abarimu bose bagasohoka, atuye ngo nitwicara asengera abana b'ishuri, atarasenga umwuka urururuka, arahanura aravuga ngo wowe mwige rubanda konje diporomi muzayifata ya gatandatu ko hejuru, ariko umunsi uzoyifata ntuzicara ahantu uzaba warageze i Kigali mu Rwanda. Ati yarabihanura. Ati none muranze bari sinzi imirimo bari bamusizemo ikomite, avamo yasanze turacyarya kabiri zigenda zubaka itorero ku Kicukiro rubanda nguri aragenda harangaga. Bamaze kugenda sinari muzi ngo muri muramudage yapfuye ntaramubona, yamusanze ku Kimisagara ngo amubwire ngo twebwe tuzagenda umusibo n'ejo, none nyiri ngoma yanze ati ndamusuzuguye mafundisha araho kuri ko kwiza toya ndacyamenyesha ubutegetsi bw'u Rwanda kugira ndege zizamara abantu. Majoro naramuhamagaje hano ku Kabindi, araza kwamare gushika hano, ashike hano hariya bari babiri, muhaye urupapuro arasaba none muhagarike ziriya ndege z'Abasiraheli n'izindi zizava iri Kinshasa, muzihagarike kiriya dukora Imana yanze abantu bagiye gushira. Mwumva uko bambwiye ngo sinzi gatako nanga kwemera ko basize ibigaraba ariwe ntazi, niwe yaravuyemo yamuzi ibigaraba simuzi rero nanjye ndamubona. Bati nibo bahaye ngo bagende bajye gushima, none wowe Imana yanze kandi abantu bagiye gupfa, ntiyanze ngo bakire se barashima. Intambara ya Kongo yari yaba cyaracari ku mugoroba, mwumva uko bashoboye. Bati wowe ukuvuze iyo ziriya ndege ziza kurwana i Kanombe, bati wine twamenyeshaga generali akazihagarika, ariko bikomba kandi wowe Umunyarwanda twicariye aha, reka gato tuzoshojore tumenye aho Imana wowe yahakanye, nabo bavuze ngo nihaye ipfa ngo bakire naho byagaruke. Baragenda indege zimaze guhanura baraje n'akamodoka k'ubururu hariya ku gicaniro batuze ku mubare, wabimenya ati za ndege wavuze zamaze aho sinababwira aho uradupfana ni Kongo iwacu. Ubuhanuzi bwa Minembwe bujyanye Imana yamabara ngo haba na kuriya kwezi bavuze kwa cenda ngo izagukinga, uratumva bako birahakana, ariko tuzi igihe.